Reka mbahe ikaze mwese mwebwe mukurikirana Full Stop TV hano kuri YouTube umunsi ku wundi, 5 kuri 5. Ndabashimira mwebwe mwamaze gukanda subscribe, mwamenye ahantu hambere ho gukura amakuru yizewe kandi acukumbuye, cyane cyane mu mikino, by'umwihariko imikino ya hano iwacu mu Rwanda. Niba utarakanda subscribe, banza uyikande. Niba warayikanze rwose ni sawa, amakuru arakugeraho 5 kuri 5. Nitwa Faustinho. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuki? Tugiye kuganira kuri Rayon Sport, cyangwa se Gikundiro nk'uko abantu bayita. Iryo zina Gikundiro ryatumye igira n'abafana benshi. Uko yitwa Gikundiro, bamwe nuko bifuza ko icyo gikundiro bayiha nabo yakibaha. Niyo mpamvu kenshi na kenshi uzumva ngo hari abitunze, hari n'abayitunze, hanyuma abandi bakavuga ngo Rayon Sport idafite ibibazo ntabwo iba ari Rayon. Imvugo ntemera na gato, kuko ntabwo ikipe y'umupira w'amaguru yo kuri uru rwego abantu bagakwiye kuba bakivuga ngo iyo ifite ibibazo nibwo iba imeze neza, nibwo iba ikomeye, cyangwa n'ibindi bitandukanye. Hamaze iminsi rero havugwa Sadati, abafana, Sadati kwegura, byinshi. Uyu munsi tugiye kugaruka ku myanzuro y'ibyabaye mu muhuro cyangwa se mu biganiro bya bamwe mu bayobozi bakomeye mu ikipe ya Rayon Sport bagiye bayiyobora, banayibayemo igihe. Ikiriho ni iki rero? Ni uko hari bamwe, uruhande rumwe rwifuza ko uwitwa Munyakazi Sadati yava ku buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport, hagashakwa abandi nyuma y'ibibazo bimaze iminsi bigenda bivugwa, ariko nawe akaba afite ubundi buryo agenda atwaramo imishinga yiwe. Icyagarutsweho rero ni umuhuro cyangwa se ni fan base yari yateguye gahunda zo kuba yatumira perezida, ibintu ngewe ntanigeze mbona aho abafana babwira umuyobozi bati: "Vayo usobanure." Ntani nteguza, ntaki rwose, bati: "Ejo duhure wisobanure, usobanure ABCD." Ibyo ngibyo rero byaje kurangira bibaye cancelled cyangwa se bitakibayeho. Ahubwo icyabayeho ku munsi w'ejo ku wa gatatu ni ibiganiro hagati ya bamwe mu bantu bayoboye Rayon Sport. Abo ngabo ni Paul Muvunyi, ni umuyobozi, umwe mu bayobozi rwose b'abanyacyubahiro, hakaza Ruhamyambuga, nawe ni umukire rwose wayoboye Rayon Sport, hanyuma hakazamo Furaha, visi perezida w'ikipe ya Rayon Sport, ndetse n'uwo bita Neri, uyu ni umwe mu basekereteri hariya muri Rayon Sport. Ibiganiro bitari birimo perezida w'ikipe ya Rayon Munyakazi Sadati bibera hariya kwa Freddy mu mujyi rwagati rwose ku munsi w'ejo ku wa gatatu. Abo bagabo rero baganiriye byinshi, basa naho ngewe na nk'uko abantu bamwe bagiye babigarukaho, bagiye babikurikirana hafi, hari abantu b'aba insider baba bakurikira amakuru, bakavuga bati ni ibiganiro bisa naho ari ibya nyirarureshwa, kuko bisa naho byavuze ko bagiye gushyigikira perezida wa Rayon Sport Sadati, ariko bikavugwa ko ari ibyo guhosha iyi situation, uru rusaku ruhari, hanyuma ahubwo bikazarangira uwo bita Paul Muvunyi ayoboye Rayon Sport. Nk'uko bamwe banavuga bati: "Ese Paul Muvunyi ko ari we washyizeho Munyakazi Sadati, ni gute bihindutse? Bihindutse bite ku isegonda rimwe?" Bikaba byavugaga ko rero n'ubundi hari bari bemeranyijwe, biza kurangira uyu Paul Muvunyi atanze ikiganiro ku munyamakuru umwe wari wabashe kuhagera, aramubwira ati: "Skol twebwe tuzakorana nayo rwose, cyangwa Skol dukwiye gukorana by'ibihe byose." Nyamara ku rundi ruhande bikavuga ko uwo bita Sadati arimo araganira n'urundi ruganda rw'ibinyobwa rwa Bralirwa. Bavuga bati: "Ese niba twemeranyijwe ko tugiye kumushyigikira, tukaba dutangaje ibi bintu, bizaherera hehe?" Ibyo rero bikaba ari bimwe mu byagiye nabyo bituma aba bagabo bava aho ngaho bisa naho nta n'umwanzuro uhamye babashije gufata. Ibindi byinshi, wowe komeza ukurikirane Full Stop TV, uzagenda ubibona 5 kuri 5. Turakomeza kugenda tubaha byinshi kuri iyi nkuru. Njye nitwa Faustinho, iyi ni Full Stop TV.